Amahoro y'Imana kuri mwese bakunzi mudukurikira kuri uyu muyoboro wa YouTube ibanga ry'ukwemera. Ngiki ikiganiro cya kabiri kuri Bibiliya. Nk'uko benshi mwakifuje mukatwandikira muti ikiganiro cya kabiri kizaza ryari. Ngiki kiraje ni ikiganiro cya kabiri kuri Bibiliya, uburyo tuyisoma, uburyo tuyisobanukirwa, uburyo tuyumva n'ibibazo byinshi twibazagaho, kikaba cyaranyuze kuri Radio Maria Rwanda, gitanzwe na Padiri Theodose Mwitegere. Yarakiduhaye kugira ngo natwe tugisakaze kuri uyu muyoboro wacu, kugira ngo dusangize benshi ukwemera, bakure muri ko, kandi baguhamye, ari nako bagusangiza abandi. Muri iki kiganiro cya kabiri, Padiri Theodose arasubiza bimwe mu bibazo by'ibanze twibazaga kuri Bibiliya. Nk'ingero nabaha, hari aho twibaza tuti, niba mu gitabo cy'intangiriro bavuga bati Uhoraho yaremye iki n'iki ku munsi wa mbere, burira buracya ku munsi wa mbere, arema iki n'iki, burira buracya ku munsi wa kabiri, ku munsi wa nyuma arema muntu. Muntu aribaza ati, ese uwo muntu we yari he kugira ngo yitegereze ibyo Uhoraho yaremaga? Wagira ngo we yari yararemwe mbere akajya ahantu hitaruye akabyitegereza agashyira ku rupapuro agenda yandika ati dore Uhoraho akoze iki, Uhoraho akoze iki. Ese ibyo niko biri koko? Ubyandika yaremwe ryari? Yarahagaze he? Yahawe ububasha nande kugira ngo abyandike? Ese we yabasumba abandi bantu? Ibyo byose arabisubiza. Hari n'ahandi mu isezerano rya kera byanditse ku itegeko isabato ari umunsi utegetswe kandi umunsi w'Uhoraho. Ni kuki abakristu basimbuje isabato icyumweru? Ese ni isabato yasimbuwe? Ni isabato yanonosowe? Ibyo tubisoma hehe muri Bibiliya ko isabato yanonosowe igafata icyerekezo gishya ikabyara icyumweru? Tubisoma hehe? Byanditse he muri Bibiliya? Hari na henshi mu isezerano rya kera handitswe ngo habujijwe kurya ibi n'ibi, ibinyobwa ibi n'ibi birabujijwe. Ese ubu Kiliziya bifatite? Byanditse he muri Bibiliya? Tubisobanukirwe gute twebwe abo mu isezerano rishya kandi rizahoraho iteka rishingiye kuri Yesu Kristo? Uyu musaseridoti kandi arasubiza uburyo bwiza bwo gusoma Bibiliya. Hari ubwo umwe asoma umurongo wa Bibiliya akawusobanura ukwe, undi akawusobanura ukundi bihabanye. Ni irihe banga ryo gusoma neza ijambo ry'Imana, kurizirikana no kugira ngo riyobore intambwe zacu? Muryoherwe rero n'ibiganiro tubagezaho, kandi dukomeje kubashimira uburyo musangiza benshi ibi biganiro, mwiyabonesha sabone cyangwa se subscribe mu Cyongereza, mukora share mubisangiza abandi, ari nako muduha komanderi mwandikaho uko mwabibonye, mutubaza ibibazo, mutugezaho ibyifuzo n'inyunganizi. Turabashimiye. Amoro y'Imana kuri mwe mwese, muduteze amatwi kunyakira amajwi zanyu. Nongeye kubifuriza ikaze mu kiganiro turi mu rugendo mugezweho n'ubunyamabanga bukuru bw'inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda. Mu kiganiro cy'uyu munsi turakomeza kuganira ku nsanganyamatsiko ya kabiri y'ibiganiro duteganya kubagezaho, tukaba dukomeje kuvuga kuri Bibiliya. Ni mu kiganiro twagiranye na Padiri Dr. Theodose Mwitegere wo muri Diyosezi ya Nyundo, mwateguriwe na Jean Marie Vianney Uwitonze, mukaba mugiye kugezwaho nanjye Telesfor Kaberuka. Bakunzi muteze amatwi, nk'uko nari mbivuze mu kanya, turakomezanya na Padiri Dr. Theodose Mwitegere wo muri Diyosezi ya Nyundo.
akaba agiye kwinjira muri Bibiliya, aho agenda adufasha gusobanukirwa ibiyanditsemo. Twatangiye tumubaza tuti, mu gitabo cy'intangiriro Bibiliya ivuga ku iremwa ry'isi n'ibiriho ndetse n'umuntu arimo, uwabyanditse yabikuye he ko nta muntu wari wakabayeho icyo gihe? Icyo ni ikibazo cyiza. Igisubizo kiroroshye, nuko Bibiliya ibyo ivuga byabayeho mbere y'uko byandikwa, noneho biza kwandikwa nyuma. Urugero kugira ngo tubyumve, reka tuze hano mu Rwanda. Tuzi yuko mu Kinyarwanda ibintu byanditswe bwa mbere mu Kinyarwanda byatangiye kwandikwa mu myaka y'1938. Ariko iyo urebye ibintu byanditse mu Kinyarwanda, usanga harimo n'amateka y'abami babayeho mu 1700, na mbere yaho ugasanga hari ubuvanganzo bwahimbwe na mu 1800. Ariko byose byatangiye kwandikwa nyuma yabyo muri 1938. Na Bibiliya nuko rero, bwa mbere yabanje kubaho iba mu bantu, mu mitwe y'abantu. Hari abahanga bari bashinzwe kuzirikana ibijyanye n'amateka y'umuryango wa Isiraheli, ijyanwe n'iremwa ry'isi, iremwa ry'umuntu, itorwa rya Aburahamu, abakurambere bose uko bakurikiranye, uburyo umuryango wa Isiraheli wavutse. Ibyo byose hari abantu bari bashinzwe kubifata mu mutwe, noneho bakagenda babihererekanya uko amasekuruza yagendaga akurikirana. Nyuma rero byaje kwandikwa nyuma, ariko ntabwo bivuga yuko uwabyanditse yari ahari icyo gihe Imana yaremaga isi. Yabyanditse nyuma abihawe n'abagiye babihererekanya kugeza igihe inyandiko zatangiriye kubaho. Naho se abatekereza ko byaba byarandikishijwe n'abayisiraheli bo mu bihe bya kera kugira ngo bagaragaze ko bakomoka ku Mana, bityo babone uko bigarurira abandi, no kuvuga andi moko yari ariho icyo gihe, baba babeshya? Biragoye kubyemeza gutyo. Icya mbere, kuko Isiraheli ni ryo ryari ihanga rito cyane kandi ritagira imbaraga ugereranyije n'andi mahanga yararikikije. Abanyamisiri bari ihanga rikaze cyane, rikomeye. Abayisiraheli ubwabo bava muri Misiri baza mu gihugu cy'isezerano, abantu b'Abafilisiti, abo muri Ugari, abari batuye hafi aho ngaho, bari amahanga akomeye cyane, ku buryo nta mbaraga bajyaga kugira zo gucecekesha abandi, noneho bakerekana yuko ari bo bafite ububasha bundi. Bigaragara yuko nyine ari ububasha bw'Imana bwabikoze, kuko Isiraheli yari ihanga rito cyane kandi rifite imbaraga nke cyane ugereranyije n'andi mahanga. Padi, ko muri Kiliziya Gatolika tutubahiriza isabato nk'uko bisabwa mu gitabo cy'Imukamisiri umutwe wa 20 umurongo wa 8, yabivuga ko hari bimwe mu byanditswe muri Bibiliya byirengagizwa nkana? Urakoze cyane, koko nibyo. Uwo murongo reka tuwusome. Urajye wibuka umunsi w'isabato uwegurira Imana, uzakora imirimo yawe yose mu minsi 6, naho uwa 7 ni isabato y'Uhoraho Imana yawe. Ntuzagire umurimo n'umwe ukora, ari wowe, ari umuhungu wawe, ari umukobwa wawe, ari umugaragu wawe, ari umuja wawe, ari itungo ryawe, ari n'umusuhuke waje iwanyu. Ngiri itegeko rero uko rivuga. Ndagira ngo mbere yo gusubiza iki kibazo, se nusubira inyuma mu buryo bwo kumva Bibiliya muri rusange. Bibiliya umuntu yayigereranya n'umurezi. Umurezi urera umwana ukivuka, agakura akaba umuntu mukuru, noneho kuri buri gice cy'ubuzima agezeho agahabwa uburere bujyanye n'ingano ye. Buriya na Bibiliya no kwiteye, isezerano rya kera risa naho ari umurezi urera umwana ukiri mutoya. Noneho uko tugenda tugana isezerano rishya, uwo mwana akagenda akura. Isezerano rishya rero noneho umuntu yarigereranya n'uburere buhabwa umuntu wakuze. Ntabwo rero umwana mutoya ahabwa uburere bungana n'ubw'umuntu yakuze. Umwana mutoya hari igihe abaza nyina ati, mama ati umwana ava hehe? Ni urugero, nyina ntabwo ashobora kumubwira ibintu byose adashobora kumva kubera imyaka ye. Aramubwira ati ava mu mukondo, hari abavuga umucondo, ava mu mukondo. Icyo ni ikintu umubyeyi ashobora kubwira umwana, kubera ko ari cyo umwana ashyikira ubwenge bwe ariho bugeze. Ariko yazamara gukura noneho akamenya ukuri nyako. Buriya rero
na Bibiliya mu isezerano rya kera Imana igenda yigengesera kubera kukwemera kw'abantu kukimeze nk'abana batoye, ikababwira amategeko bashobora gukurikiza mu buryo bushoboka, ariko byose bitegereje kuzuzurizwa muri Yesu Kristo mu isezerano rishya. Yesu ubwe aza rero yaravuze ati, naje kunonosora. Niyo mpamvu icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane, bakita mu Gifaransa la pédagogie de Dieu, inyura muri Bibiliya. Ni ikintu gikomeye kuko ari amakosa menshi dukora Bibiliya tukayangiza, kubera ko dushaka gufatira ku rugero rumwe inyigisho zo mu isezerano rya kera n'izo mu isezerano rishya. Kandi isezerano rishya, hari ndimo tujya turirimba ngo isezerano rya kera ryacaga amarenga y'ibyagombaga kuza mu isezerano rishya. Yesu rero yaraje aravuga ati, naje kunonosora, naje kuzuza ibyari bicagase. Angaha rero niho tugomba kuzirikana na sabato, hari n'ibindi byinshi cyane mu by'ukuri Yesu yaje kunonosora. Kandi koko iyo urebye usanga mu isezerano rya kera sabato ryari itegeko rikomeye cyane, ariko ugatangazwa n'uko iyo ugeze mu isezerano rishya nta hantu na hamwe usanga bongera kuvuga ko sabato ari itegeko, nta na hamwe. Ahubwo Pawulo mutagatifu hari aho avuga ati, nuko rero ntihakagire ubacira urubanza mu byerekeye ibiribwa cyangwa ibinyobwa cyangwa se kubera iminsi imboneka z'ukwezi n'amasabato, ntihakagire ubaciraho urubanza. Ibyo byose ni amarenga y'ibyagombaga kuzaza, ariko ukuri nyako ni Kristo. Ibyo rero byari amarenga, ukuri nyako ni Kristo. Ibyo biri mu ibaruwa Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorosi umutwe wa kabiri umurongo wa 16 kugera kuwa 17. Ibyo rero ntabwo bivuga ko Yesu yakuyeho itegeko ry'uko haba umunsi wo kuruhuka. Yararinonosoye nk'andi mategeko yose yaje kunonosora. Hari n'ayandi yaronosoye, hari ahantu mu ivanjiri ya Matayo cyane cyane kwe ya 5:6-7 niho agaragaza ubwo bushyashya no kunonosora. Yazanye akababwira ati, mwumvise ko mu isezerano rya kera havuzwe ngo ariko njyewe ndababwiye ngo, mwumvise ko havuzwe ngo ariko njyewe ndababwiye ngo. Iryo tegeko rya sabato rero naryo twavuga yuko yarinonosoye, kandi koko izuka rye ni Pawulo mutagatifu nawe ubivuga, ni imbarutso y'ivugururwa rya byose. Iryo zuka tuzi ko ryabaye ku munsi wa mbere wa sabato. Noneho rero Yesu nawe amaze kuzuka yabonekeraga iteka intumwa ze kuri uwo wa mbere wa sabato ariho ku cyumweru. Na Roho Mutagatifu ubwe kuri Pentekosti intumwa zamuhawe ku wa mbere wa sabato ariko ku cyumweru. Naho rero abakristu bahisemo gufata uwo munsi wa mbere wa sabato ariwo twita icyumweru, kugira ngo aburi bo bajye baruhukaho kandi basenge basabane na Nyagasani. Muri Kiliziya Gatolika hubahirizwa icyumweru aho kuba isabato, nyamara ugasanga umuntu avuye mu misa ya mbere, dore ko ariyo benshi bakunze kujyamo, yigiye mu yindi mirimo, aho si ukubura isabato tukabura na cya cyumweru. Ubundi urebye impamvu Imana yashyizeho sabato umunsi wo kuruhuka, ni ukugira ngo imirimo murayizi iyo yatwaye umuntu iramutwara uruhu n'uruhande nk'uko Abanyarwanda babivuga, ni ukugira ngo umuntu agire igihe cyo kwibuka Imana. Kandi koko birakwiye, ntabwo Imana yaba yaraduhaye iminsi 7 ku buntu ngo tuyiburiremo umwe wo ku buntu wo gusabana nayo. Rero Imana nicyo yangaga yuko dushobora gutwarwa n'indurubiriza hano ku isi tukazasigara nta mwanya dufitiye Imana mu buzima bwacu. N'umunsi w'icyumweru ni kimwe, no kuvuga ngo n'umunsi twahariye Imana gusabana nayo. Ariko rero nanone hari imirimo ya ngombwa igomba gukorwa. Niba ufite umwana muto ugomba kugaburira, ntabwo uzavuga ngo sinzamutekera uturyo two kugira ngo mugaburire. Nawe ubwawe umuganga uvura abantu nibaza n'inkomere yenda gupfa, ntabwo umuntu yavuga ngo ndikubahiriza umunsi w'Imana ikintu ushobora gukoraho. Hari mutagatifu witwa Vicente wa Paulo yashinze umuryango w'abari b'urukundo, noneho akababwira kwita ku bakene cyane n'abarwayi. Noneho rero umwe muri abo babikiraza kumubaza ati, ariko se bwira kwita ku bakene no ku barwayi ukatubwira kwita gusenga, ubu baramutse bazanye umurwayi bagasanga ndi mu isengesho nabigenza nte? Narivamo nkajya kumureba cyangwa naba mu isengesho? Kuko gusabana n'Imana ni ikintu gikomeye. Noneho rero umutagatifu Vicente aramusobanurira ati, wasiga Imana ugasanga Imana, bivuga ngo
wasiga imana aho uri gusenga mu isengesho ukayisanga muri wa murwayi na wa mukene. Kirero ni ikintu gikomeye kwibuka yuko hari imirimo ya ngombwa byumvikana igomba kuba ku cyumweru, ariko rero tukamenya yuko indi mirimo dusanga mwe dukora tugomba kwiruhuka kugira ngo duharire imana uwo munsi, tuyizirikane tunaruhuke tutazava ingaruzwa muheto esclave abumurimo n'imirimo dukora. Hari akantu ushaka kongera aho ngaho, kuko ahangaha hari ikintu gikomeye Yesu yajyaga apfa n'abafarizayi n'abigisha amategeko. Kubera iki? Bari barafashe amategeko y'Imana noneho bakajya bagenda bongeraho imigenzo n'imico n'imiziririzo byinshi cyane, ku buryo bageraga ahantu bavuga ko nta n'intambwe n'ijana 200 watera ku munsi wa sabato, ariko saho gusa barakabyaga no mu bindi byinshi. Muzi yuko Imana yatanze amategeko 10 ku musozi wa Sinai, ariko Yesu aje yasanze amategeko yarabaye 613, kubera kugenda biyongereraho utwo dukeregeshwa twabo nk'uko tubivuga mu Kinyarwanda, kubera kugenda bongeraho iyo migenzo n'imiziririzo n'iki. Yesu rero aje yaje ashaka gusa n'abasukura kugira ngo ayo mategeko y'Imana yongere agaragare nk'uko Imana yatanze. Noneho mu kubikora rero akenshi yirengagizaga iyo migenzo n'imiziririzo yabo. Muribuka ko kenshi bamubwiraga bati kuki abigishwa bawe bakora ku isabato kubera ko bamubonye bari kumafuza ingano, cyangwa bakamubwira bati kubera iki abigishwa bawe birengagiza cyangwa se bica umuco w'abakurambere. Yesu nawe akababwira ati nibyo koko mwebwe mwafashe itegeko ry'Imana murisimbuza umuco w'abakurambere. Ibyo byose rero Yesu yaje kugira ngo abisukure itegeko ry'Imana rishyira hagaragara, noneho anaryuzuze. We ubwe yaravuze ati umwana w'umuntu n'umugenga w'isabato. Nubwo ngo kuva Yesu yaza niwe tugomba kureberaho. Noneho arangije aravuga ati isabato ibereye umuntu, ntabwo ari umuntu ugomba kuberaho sabato. Abagira bati Bibiliya ni inyanja, bakabisobanura bavuga ko icyo washaka cyose wagisangamo. Ibyo niko bimeze cyangwa bababeshye? Urakoze cyane. Ubundi Bibiliya ukuyireba gutya n'ubwe nyifite mu biganza byanjye, ariko ubu ngubu iri kure yacu cyane, kure cyane. Ndashaka kuvuga iki? Ndashaka kuvuga ko ururimi yanditswemo n'urugero ni ururimi utari urwacu, yanditswe mu Giheburayi no mu Kigereki. Rero iri jambo dusoma muri iyi Bibiliya riri kure yacu kuko ryanditswe mu rurimi utari urwacu. Urugero, ururimi rutari urwawe biragoye kugira ngo urwumve 100%. Biragoye kugira ngo abantu babe barahinduye Bibiliya babe barahinduye 100% nk'uko imeze. Bavuga umuntu wigeze kugira inshuti i Burayi, noneho rero haza kuza umuntu waruturanye nawe, noneho aramutuma nyine yari umunyarwanda mwiza, aramubwira tuzamubwira ururimi iyo wayihindura ute mu Gifaransa, wayihindura ute mu Cyongereza, buri ndimi zigenda. Cyangwa se umuntu akabwira ati asiki wayihindura ute mu Cyongereza, buri rurimi ruba rufite utuntu rwihariye tuba tugoye kuduhindura mu zindi ndimi. Ni ukuvuga ko rero iri jambo ry'Imana riri kure yacu mu bijyanye n'ururimi. Iri jambo ry'Imana dusoma ruvuga uti ni inyanja riri kure yacu mu bijyanye n'umuco. Umuco w'Abayahudi uhabanye cyane n'uw'Abanyarwanda. We hari byinshi kubw'amahirwe, hari byinshi tugenda duhuriraho, ariko hari n'ibindi bihabanye n'umuco wa Kinyarwanda. Ibyo rero rimwe na rimwe hari igihe twirohamo nyine, kuko nk'abiroha mu nyanja hari ukuntu twirohamaho ukumva ugize ubwoba bw'ukuntu umuntu yumva ari ibintu byoroshye kandi ari ijambo rituri kure. Iri jambo ry'Imana rituri kure mu bijyanye n'ubuvanganzo. Ibisigo by'Abayahudi ntabwo byubatse nk'ibisigo by'Abanyarwanda, birahabanye. Mu gihe Abanyarwanda yenda bagenda bagera ku migemo ireshya n'isubirajwi n'iki, Abayahudi bo bakoresha icyo bita
ibinyuranyo byo bita parallelisme mu bisigo byawo biratandukanye. Rimwe na rimwe rero ushobora kutumva ibintu, noneho kubera ko iri jambo riri kure yacu no mu bijyanye n'ubuvanganzo bisaba kubwiga ubuvanganzo bwawo kugira ngo wumve igisobanuro ikintu bashaka kuvuga. Ibintu by'ibigereranyo n'ibishushanyo n'urugero guko imvugo ishushanya. Umunyarwanda yakubwiye ati mu minota 2 narankugezeho ari Kigali wowe uri ku nyundo wajya kureba ku isaze ukabara iminota 2 koko umuntu akabavuye Kigali akugezeho. Ariko arakoresha imvugo ishushanya ashaka kuvuga ati ndaje nihuta. Nta naho bihuriye n'iminota, nta bihuriye n'isaha, no kuvuga ngo ndaje nihuta ni imvugo igereranya ishushanya. Abayahudi nabo bari bafite uburyo bavuga bashushanya. Ngo ukuboko kw'iburyo, kuboko kw'iburyo y'abayahudi bavuga ukuboko kw'iburyo cyangwa ikiganza cy'iburyo, ntabwo bashaka kuvuga ikiganza, ntabwo bihuriye. Bashaka gushushanya basha Imana cyangwa ubasha bw'umwana cyangwa ubasha bwa kanaka. Ku bayahudi yakubwiye ati impyiko, impyiko le rein mu gifaransa nicyo cyari igitereko cy'ibitekerezo, igitereko cy'imyumvire ya muntu, amaraso. Iyo umuntu avuze ngo ni amaraso cyakora icyo mu kinyarwanda cyo turakigira, iyo umunyarwanda avuze ati agasozi kagusabye amaraso, ntugira amaraso abashushanya ubuzima, ubuzima bw'umuntu. Urumva rero mu mvugo y'abayahudi mu buryo bwo gushushanya, mu buryo bwo kugereranya biratandukanye cyane n'iby'abanyarwanda. Hari igihe umuntu yari aza kugusomera imvugo ishushanya yarangije agashaka kuyisobanura nk'uko iri hariya, noneho rero ukumva utangaye cyane, kandi ari ibintu ugomba kwiga ukamenya icyo byari bisobanuye. Muzabibu, muzabibu mu Rwanda muri rusange ntawo duhinga, hari aho iri hamwe na hamwe ubungubu, ariko simpamya ko abakristu bose bayibonye. Umuzeti, umuzeti wo ntawo nigeze mbona mu Rwanda. Ibyo bintu byose iyo umuntu abivuga ni ibintu navuga ni ijambo riri kure yacu, riri no kure yacu, noneho no mu bumenyi bw'isi muri geografi. Kugera muri Isirayeli aho Bibiliya yandikiwe hari ibirometero bitari hasi 5000 uvuye hano, ni kure. Iyo rero umuyahudi yandika ijambo ry'Imana ahereye ku bumenyi bw'isi areba imbere ye n'iruhande rwe, yavuga inyanja, abanyarwanda babonye inyanja ntibahangayikireka bagiye bagatembera. Iyo umuntu avuga inyanja wenda ushobora gutekereza ikiyaga nk'ikivu ukagira, ariko nanone ntaho bihuriye, biratandukanye cyane. Numva rero ni ijambo navuga riri kure yacu mu buryo ubu n'ubu, mu buryo butandukanye. Ibyo rero ni ibintu koko bituma Bibiliya iba inyanja nk'uko bivuze, bigasaba kuyogamo wizi, bigasaba kuyiga. Ni ngombwa rero. Yesu yabwiye intumwa ze ati mugende mwigishe, mugende mwigishe. Abantu bagomba kuyiga kugira ngo bagende basobanukirwa n'utwo twose babashe no kuyisobanura. Hari akantu keza urutanzeho urugero, nanjye hari ako natangaho urugero. Bavuga umusore washatse gukoresha umukobwa icyaha, noneho urarangije umukobwa ati ntabwo nakora icyaha, ni umukristu. Ese umukristu bivuga iki? Njyewe ngendera ku ijambo ry'Imana, ntabwo nakora icyo cyaha. Arambwira ati ngendera ku ijambo ry'Imana se? Ati soma aha ngaha, amuramburira niba ari Matayo 7:7, ntabwo nibuka neza. Ati handitse ngo iki? Undi arasoma asanga handitse ngo usabye arahabwa. Umukobwa yumva biramuyobeye. Noneho rero kubw'amahirwe yagiye kureba umupadiri aramubaza ati ese ibi bintu uko nsomeye? Arambwira ati ntabwo ari bibiliya baramusobanurira neza. Urumva bibiliya ushobora kuyikoresha kwidakora. Hari zaburi ivuga ngo umusazi yaravuze mu bitekerezo bye ngo Imana ntibaho. Hari umwarimu rero utaremeraga Imana yagiye kwigisha abana batoya, arinjira mu ishuri ati bana ati mwebwe mwemera ko Imana ibaho? Abana bati turabyemera twese. Mubyemera hehe? Byanditse hehe? Abana bati byanditse muri Bibiliya. Azana ya zaburi arayifungura, handitse ngo umusazi yaravuze mu bitekerezo bye ngo Imana ntibaho. Umusazi yaravuze mu bitekerezo bye abikuraho, aheraho ngaho ngo Imana ntibaho. Abana barakangara. Umva, Bibiliya ni inyanja isaba kuyimenya no kumenya uburyo umuntu ayigendamo, uburyo isobanurwa. Rero ubundi tuvuga yuko Bibiliya isobanurirwa muri Kiliziya. Kiliziya no mu buyobozi bwayo ariyo ifite ubwo bubasha bwo gutanga igisobanuro nyirizina kuko cya Bibiliya. Ariko rero nanone nubwo mvuga nti ni ijambo rituri kure, nanone ni ijambo nanone rituri hafi. Hari ibyo umuntu asoma ukumva urabishyikira hafi. Bibiliya ivuga iti kunda mugenzi wawe nkawe ubwawe. Ntabwo bisaba kwiga amashuri y'ikirenga kugira ngo ibyo ngibyo byumve, cyangwa se iyo Bibiliya ivuga iti icyo utifuza ko abandi bakugirira nawe ntukakibagire, ibyo ngibyo buri wese ahita abishyikira. Aho rero ni ikintu numva
yenda navuga nkanagitsindagira nuko tugomba kwitondera cyane bibiliya kubera ko nyine uvuze mbaje ikibazo gikomeye kuko nyine ni nyanja ikomeye hari umuntu wigeze kwigisha ahantu noneho asoma ya evangeli ivuga ngo niyo mwagira ukwemera kungana n'impeke nk'iyururo mwabwira uriya musozi muti iterure aho ngaho uri ujye kwitereka mu nyanja nuko hari harimo rero umuntu utekereza ku bintu aravuga atari ko umwigisha wacu wowe ntufite ukwemera ndatinda gufite noneho tubwirire uriya musozi wa Saruheshi uve hari uze hano ntajya warasenga ati Saruheshi ngwino Saruheshi ngwino hano arasenga rwose Saruheshi iramureba iricecekera mu ihoto rero amaze kurambirwa kugira ngo yivane mu isoni aravuga ati Saruheshi rero niba wanze kuza njyewe ndiyizihe nuko arabacika gutyo abanyura mu myanya y'intoki ni uburyo ndavuga nsetse ariko mvuga ibintu bikomeye bibiliya niyo kwitonderwa kuko irimo ibintu byinshi cyane umuntu agomba kubanza gusasanura kugira ngo agere ku butumwa itanga ntabwo nzi neza niba ikibazo wambaje nagisubije cyangwa se niba hari igice ntashubije wari wambajije ku bijyanye n'ibyo kurya ariko kubera ko wari wavuze kuri icyo kibazo cy'uburyo bibiliya y'inyanja nacyo nkigarukaho kuko numvaga ari ingenzi cyane ibijyanye n'ibyo kurya rero nabyo biri muri bya bindi navugaga Yesu yaje kuvugurura nibyo kuko hari ibintu bivugwa mu gitabo cy'Abalevi abayisraheli batagomba kurya batagomba ariko nabyo biri muri bya bindi by'agateganyo Paulo mutagatifu yavugaga ndetse ndakeka ahandi nabasomeye yavugaga birimo ngo nuko rero ntihakagire ubacira urubanza mu byerekeranye n'ibiribwa cyangwa ibinyobwa cyangwa se kubera iminsi mikuru imboneka z'ukwezi n'amasabato ibyo byose ni amarenga y'ibyagombaga kuzaza ariko ukuri nyako ni Kristo kurya rero ni ngombwa kunywa ni ngombwa ibyo ntibibuza ko nyine tugomba gutekereza neza ku mirire yacu ariko nk'uko Paulo mutagatifu abivuga twemerewe byose ariko tugomba kumenya nyine bidufitiye akamaro mu mirire n'imibere yacu murakoze cyane Padiri Theodose mwitegere bibiliya ni ngari ntitwayivuga yose ngo tuyirangize byasaba igihe kirekire ariko se mu byo muyitubwiyeho muri iki kiganiro dusigarana iki Ikintu cya mbere numva navuga nicyo negeze gukomozaho tugitangira no kumenya Bibiliya icyo ari cyo. Bibiliya ntabwo ari igitabo nk'ibindi byose. Bibiliya nk'uko nababwiraga ni igitabo kigenga imibereho yacu icyo nise mu buryo bwo gushushanya cyangwa bwo kugereranya mode d'emploi. Ikintu rero numva nakwikangurira kandi nkagikangurira n'abandi no kumenya yuko ibyago bya muntu ni ukutamenya cyangwa kudasoma Bibiliya kuko ari cyo kigena imibereho yacu kitwereka aho tuva n'aho tugana ibyago bya muntu uvuga ni ibyago bye ku giti cye mu mibereho ye yihariye mu muryango muri sosiyete mu bikorwa byo kwiteza imbere yewe ndetse no muri za politiki zigenda zikorwa niba twabashaga gusoma Bibiliya yadufasha rwose kubaho neza aba rero hari ikintu natsindagira ngikangurira abantu kugira ngo tujye dukunda gusoma Bibiliya mu bushobozi bwacu bukeya dufite tugira uburyo twabasha gutunga Bibiliya kandi tuyisome icya kabiri nshaka kuvuga ni iyo nsoma Bibiliya no kumenya icyo nshakamo Bibiliya ni ijambo ry'Imana nibyo ariko irimo ibintu byinshi cyane ushobora gusangamo amateka umuntu wize amateka iyo asomye Bibiliya asangamo ibintu byamufasha cyane kumenya ibintu byabaye mu gihe cya kera iyo usomye nk'ivanjiri yaruka mu mavanjiri niyo ikunda cyane kugaruka ku mateka ubona ukuntu avuga igihe Yesu yavukiye ku ngoma ya kanaka igihe habaga ibarura ibyo rwose ukabona iraguha amateka y'ukuntu yari ameze umuntu rero ukora ubushakashatsi ku mateka yisangiwe ashobora kubonamo ibintu byinshi cyane muri Bibiliya byamufasha ariko Bibiliya ntabwo kigamije ari kwigisha amateka umuntu wiga ubumenyi bw'isi ashaka kumenya icyo gihugu cya Palestine ukuntu cyari giteye rwose ashobora kusoma ahantu hari Yorudani akabona ahantu hari ku muri Cesarea Filipo ahantu ukabonamo ibintu byinshi cyane byafasha umuntu wiga ubumenyi bw'isi bwo muri iki cyo gihe ukuntu bwari buteye rwose ugiye kubishakamo wabibona ariko Bibiliya ntabwo
y'imihango ishinzwe kwigisha ubumenyi bw'isi. Ushobora kusangamo ibintu bijyanye n'imiterere ya za sosiyete z'icyo gihe, ibyo bita sociology. Icyo gihe wasangamo ibintu byinshi cyane nk'umuhanga wabyize ushaka no kubyiga yasangamo ibintu byinshi byamufasha gushaka ubushakashatsi. Rero ariko Bibiliya ntabwo ari igitabo kitwigisha ibijyanye na sociology, hari n'ibindi byinshi cyane byinshi cyane. Tugomba kumenya ko Bibiliya ikibereyeho ibereyeho gutanga ubuhamya bw'Imana bw'ubuzima Imana yagiranye n'abantu mu mateka yabo. N'abahamya bahuye n'Imana baduha natwe ubuhamya kugira ngo turusheho kugenda dushaka Imana. Shuti bakunzi mwese mwabonye natwe muri iki kiganiro, Padre Theodose mwitegere aragira ati Bibiliya si igitabo n'ibindi byose, ni igitabo cy'ijambo ry'Imana. Akongeraho ati ibyago bya muntu ni ukutamenya, ni ukudasoma Bibiliya. Murabimwumva rero icyo dusabwa gukora. Ikiganiro cyacu tugisubikiye aha ngaha. Turashimira Padre Dr. Theodose mwitegere wo muri Diyosezi ya Nyundo, namwe mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro. Yeah.